caka iciza hariko ikibi kikantanga imbere dusa imani ngabirayoyo kugira <laughs> ngo icyo kizukigereho bakristo bavandimwe nshuti z'imana kuri iyi tariki ya gatanu nyakanga bibiri na makumyabiri turi ku cyumweru cya cumi na kane mu byumweru bisanzwe umwaka a amasomo matagatifu twateguriwe n'ayangaya isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi zakariya umutwe wa cyenda umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi Zaburi tuzirikana ni izaburiya ijana na mirongo ine na gatanu umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri umurongo wa munani kugera ku wa cumi n'umwe n'umurongo wa cumi na gatatu C kugera ku wa cumi na kane isomo rya kabiri turarisanga mu ibara ry'umweru n'umweru ndetse y'abanyaromau umutwe wa munani umurongo wa cyenda n'umurongo wa cumi n'umwe kugera ku wa cumi na gatatu ivangiri ni ivangiri y'amatayo umutwe wa cumi n'umwe umurongo wa makumyabiri na gatanu kugera ku murongo wa mirongo itatu ijambo ry'imana riratubwira ritini mpungane mwese abarushye n'abaremerewe genza nzabaruhura mbega ijambo ryiza imana itubwiye nyuma y'igihe kirekire hari ibiturushya kubyumva kubyakira cyangwa se kubibamo cyane cyane ho muri ibi bihe bya korona byatubereye ikigwa kabishywe peterin tumwa agize ati nyagasani twasanga nde wundi ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bwiteka ibi tubisanga mu ivanjiri ya yohani umutwe wa gatandatu umurongo wa mirongo itandatu n'umunani bakariso bavandimwe inshuti z'imana kuri iki cyumweru cya cumi na kane mu byumweru bisanzwe ijambo ry'imana riraturarikira kuryoherwa n'ihumure riva ku ruhoraho, kuko iriva ahandi riba ridashyitse naho iriva kuri we ryo nta gisibya mu gihe yagennye ibigomba kuba biraba kandi nta n'umwe ufite ububasha bwo gupfubya imigambi y'iyo mana nyiri mu mu isomo rya mbere dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi zakariya uhoraho aragira atishimunezerwe impamvu y'ibyo byishimo nta yindi ni ugusangwa n'imana y'amana ivugwa nk'umwami wiyoroshya akaba intungane n'umutsinzi uwo nta wundi wavugwaga mu marenga ni yezu christ nyiri muwe wa wundi uzi ko azaturuhura nitumugana nta urya n'amacenga yezu wo kandi utugenga ariko akatugenga mu buryo butandukanye nuko abami abamibisi bayitegeka ni we uha abamwemera kwigenga kwigenga nyabyo burya ni ukubasha kugenga mbere na mbere wowe ubwawe ni ukwibasha kuko uwinaniwe nta wapfa kumushobora abakirisituyezu ntibagengwa n'umubiri cyangwa ibindi byiyumviro bitunguranye bagengwa na roho mutagatifu kandi ntajya yivuguruza ntawe ushobora kuyoborwa na roho mutagatifu ngo asobanye n'amategeko y'imana cyangwa se ngo yitiranye ibyiyumviro bye n'icyo roho mutagatifu yaba ashaka kumubwira njye ntangazwa n'uburyo hariho benshi muri iki gihe bicara bakitirira ibitekerezo byabo roho mutagatifu cyangwa umwuka wera nk'uko hari abakoresha iyo mvugo nigeze kumva umuntu wavugaga ngo imana yamubwiye ngo yamubwiye ko igiye guhindura ibintu byose bikaba bishya mu rugo rwe kandi agahamya rwose ko ngo ari umwuka wera wari wamuvugiyemo yavugaga ko ngo imana izamuha inzu nshya imodoka nshya ngo ndetse ngo izamuha n'umugore mushya Erega ubwo ubu bari basanganywe akabahindutse nyirantabwa mbega kumva ibintu nabi roho wa kirisitu uvugwa mu isomo rya kabiri ntahakora atyo, ahubwo aha abemera imbaraga zo gutsinda ibyabatsindaga imbaraga zo kuganza ibyabaganzaga imbaraga zo kunesha ibyiyumviro by'umubiri biganisha ku cyaha n'ubugomeramana maze ibyo bikabahesha kubaho no kuzabaho mu buryo buhuje no gushaka kw'imana burya kunanizwa no kunanirwa ni ibintu byoroshye kuri mwene muntu hari n'ubwo ibinaniza umuntu biba bimutuyemo ubundi ugasanga bituruka ku bandi cyangwa se bikaba byanakomoka ahatazwi na benshi cyangwa ntanamenyekane na busa uko byagenda kose nta kinanira imana kandi nta ntikiyiyobera mwivanjiri ya matayo yateguriwe uyu munsi yezu araduhumuriza kandi akaturinda gukuka umutima iyo umushobora byose akubwiye ati ndahari ngo ino ngo ufashe ubyumvane ibyishimo n'icyizere mbere na mbere aratubwira ko ibye bitagenewe abahanga n'abakomeye gusa kuko abaciye bugufi nabo ari ababitswa banga b'imana ibyo kandi nta wabihindura kuko imana itotswe igitutu ngo ihindure ibyo yangeneye cyangwa yakugeneye kuko dawe niko wabyishakiye matayo cumi na rimwe umurongo wa makumyabiri na gatandatu kugira ibibazo bibaho ariko si byo bifite ijambo rya nyuma kuremererwa n'imitwaro y'ubuzima cyangwa amateka mabi kuremererwa n’ubuhemu bw’abari bakwiye kwizerwa ubugwari bw'abari baragusezeranyije ibyari kukugirira akamaro bibaho ariko si ibyoherezo ry'ubuzima ubushobozi buke mu byo wifuzaga gutunganya intambara za buri munsi zibera mu mubiri wawe zibera mu mutima wawe cyangwa mu mutwe wawe ubucabiranya amatiku ubugambanyi, ishyari nka ryarindi ngo rihura n'uburakari rigatera gukenyuka nk'uko mwene n'isilaki abitubwira mu gitabo cya mwene n'isilaki umutwe mirongo itatu umurongo wa makumyabiri na kane urwango n'ingaruka zabyo bibera mu muryango wawe cyangwa uwo wagize uwawe bibaho ariko si igeno ry'imana kuko ntawe imana yigeze ipfunyikire kibiribiri ibibi bigaruka nyirabyo naho wiringiye imana ikabimurokora igifite ijambo rya nyuma ni ugushaka kwa yezu ni isezerano rya yezu niho ihumure rimukomokaho, kuko impuwe ze zirusha ububasha ubugome n'imitwaro y'ubuzima Uhoraho ni umunyamuwe n'umunyaneza atinda kurakara kandi akagirira bose ibambe, ni muto abeshya akaba indahemuka ibyo twabizirikanye muri zaburi y'ijana na mirongo ine na gatanu twazirikanye nyuma y'isomo rya mbere niba yezu agize ati abarushe n'imuwuze reka dutore iryo ibindi tubimuharire si uzananirwa ibimureba mu gihe tuzaba twatunganyije ibitureba natwe kuki washakira ibisubizo aho bitari kandi yezu we akubwira ati njye nzabaruhura hari abajya basoma bihuta bakavuga ngo ''yezu yaravuze ngo ni mpungane mwese abarushe n'abaremerewe nzabaruhura'' kandi yaravuze ngo ''ye nzabaruhura'' ni ukuvuga ko hari ibindi cyangwa abandi bo bashobora kuba barimanganya kandi nawe bakaba bakurimanganya ngo bazakuruhura kandi batabishoboye ''yezu we arabishoboye'' dufashijwe n'aya masomo matagatifu kandi tuyobowe na roho mutagatifu dusabirana kumva no kwakira ko ihumure rishyitse ari iriva ku mana kandi twibuke no gusabira abo tuzi ko babangukirwa no gushakira ibisubizo hanze y'aho imana iyobora abayemera maze bayizere kandi bareke gukuka umutima tubigezemo uruhare rw'isengesho n'ubuhamya bw'ijambo ibikorwa n'ubuzima bubabera ishuri ryiza kandi kubisohoza tubyumve nk'umwenda w'urukundo tubafitiye mwari kumwe na padiri jean damascene habimana ukorera ubutumwa muri paruwasi ya gihara diyoseze ya kabgayi nyagasaniyezu ni abane namwe